Ndabona rwose ndabona ibintu bikomeje kugorana, ibintu bikomeza kuba bibi. Baca umugani mu Kinyarwanda bati uyikura mu gacuma cyangwa se uyikura mu icupa nayo ikakuvana mu bagabo. Ndabona bitoroshye rwose. Ahangaha murabona uyu mugore mwiza rwose yambaye igiturusu, ikote ryiza ry'umutuku, ikabutura nziza n'inkweto nziza za supuresi. Nk'uko mumubona umusatsi ni mwiza rwose na rinete, nurangiza ushyiraho n'agapira k'umukara. Uyu mugore mubona rwose ufite amahane menshi cyane yakubise abagabo ntakatagize. Benshi barakeka ko yaba yasinze mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu, ni itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri cyangwa se Gashyantare 2025. Uyu mugore akaba yagaragaye ahazwi nko ku Kadege, ariko iyi nkumi rwose ikaba yari ifite amabuye menshi irimo gutera abo bagabo mubona, abahisi n'abagenzi. Gusa yaje gufatana mu mashati n'uwo mugabo mubona, bigakekwa ko uwo mugabo bari kumwe bavanye mu kabari. Ndetse kandi murabona n'uwo munyerondo arimo kugerageza kubakiza, ariko uyu mugore yakomeje kurya amavubi yarakaye. Gusa ikidasobanutse ni ukumenya uyu mugore yarakajwe n'iki, ese arapfa iki n'uyu mugabo bari bavanye mu kabari kugeraho afata amabuye. Reba umugore umwe mu bagabo nka 4 cyangwa 5 yagerageje, yateye imigeri. Mbese muri Kigali ibintu bikomeje gufata indi ntera. Ikintu bita icupa tunyweresi, era gahunda ya tunyweresi rwose abantu bagomba kwiha agaciro kugira ngo ibi byose bikemuke. Nta gaciro birimo, nta kwihesha icyubahiro kurimo nk'umubyeyi. Nkungo niba ari umubyeyi twamwita umubyeyi, niba ari umukobwa, niba ari inkumi. Gusa ikigaragara cyo mu maso arakuze, ntago ari umuntu wagombye kwigira ibi ngibi. Kabone nubwo yaba afitanye ikibazo n'uyu mugabo asa nk'ashaka gukubita, ariko bakamubuza, yagombye kugicisha aho cyagaciye. Urabona ababyeyi hirya, abagabo bumiwe baravatisa ibinono. Ibi ni ibiki bibaye none mu mujyi wa Kigali? Iri ni icupa rikoze ibi ngibi. Niba ari umunyerondo uyu ngo arimo gukiza, ariko byanze. Nawe biragaragara ko yari yivire ku kazi ke, ariko biranze. Reba uwo mugabo ufite igikapu yabagerageje, byanze. Abantu bashungereye. Mbese ntabwo twabyita urugamba, ahubwo twavuga ko ibi turabyita ikintu ubusinzi, cyangwa turabyitikira ko ndeba ibintu bitoroshye. Gusa ikigaragara cyo icupa burya nunarisoma ujya urisoma. Baravuga ngo inzoga ngo ni imfura kandi ikanyobwa n'imfura. Niba uyinyweye nyine ufite amahane, jya umenya ko ishobora kugukururira ibyago byinshi. Nk'uyu mubyeyi cyangwa se umukobwa, aya mabuye arimo gutera, kabone nubwo yaba afite ikibazo agize uwo aritera, ikibazo niwe cyahita kijyaho. Mu gihe cyose yaba akomerekeje umuntu, nta kintu yabwira ubutabera. Umusekirite umunyerondo ati reka nifatira ibyanjye nitahire, kuko yabonaga n'ubundi urugamba rutari burangire vuba. Uyu musore nawe agafata agashara ati reka nkukubite, ariko nanone nabyo ni ikibazo. Uyu mugore nawe agize ikibazo, byateza ikindi kibazo. Abangaba bashaka kumukubita, ngabo abanyonzi bafite amagare bahagaze. Gusa nanone hari abatambuka bavuga bati ibisi binde bareka nikomereze, ibi ni ibyabo, ibyo bibaho. Wowe udukurikira ngaha ku Ijambo TV, tuguhaye ikaze kandi tukwifuriza gukomeza kumera neza. Niba utarakanda kuri subscribe bikore, kugira ngo ujye ukomeza ubane natwe ahanga mu makuru tukugezaho. Aka ni akari gaciyemo mu mujyi wa Kigali, ntago twakarenga tutakaberetse nk'inshuti nk'abadukurikira ngaha ku Ijambo TV. Niba utarakanda kuri subscribe bikore, ndetse kandi unasangize n'abandi amakuru y'Ijambo TV. Ngira ko murabona ko twatanye kubagezaho filime zitandukanye, filime mu rurimi rw'Ikinyarwanda, kandi nta gucika intege. N'ibindi bice tuzabibagezaho mu minsi iri imbere, tukomeza kandi tubashimira. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibahe umugisha.